Yes. Chérie. Wow, chérie. Umeze ute? Meze bite se? Shani sawa. Umeze neza? Ahubwo se umeze neza? Nawe. Ukize. We ngwino nta muntu uhari ndetse. Hagiye gushya. Tujye kujya mu buzima. Ujye umenya ko Mana we. Nari mfite nshaka kukubona. Numvaga. Vugisha ukuri. Ukize. Nizere ko turi bukore neza. Mana we, ahubwo mbwira, cya gihe urakiri hano? Cyaheze nashe nanone ntabwo ahari, ari kure. Uravugisha ukuri se? Ibyo bintu ntubirote, ntuze no kwikanga ku kantu. Reka nkubwire, jya mbabariye aturage mu nkubita icumu hano ndampinduka umuyonga. Indese umva ka gahungu ntabwo umugabo wanjye ntabwo umusore urumva hari ikindi kibazo cyane. Mwese umugabo wariye? Umva ari kure chérie, ari za Gisenyi, usanga ubu yatugeraho. Bariza hehe? Kandi araza saa 4 z'ijoro, kandi turi isaha. Ariko reka nkubwire, ariko ubu nka buriya aramutse ansanze nk'ahantu ntabwo yantemagura? Yahagusanga ate se? Ikibi cyawe rero, umva uri kompurika, urisaza. Ariko wari wabona umugabo watemaguriye ku mugore w'abandi? Ngaho se nyine nawe ndabizi urashaka. Akunda se tukajya muri lodge? Tubikorera aho ngaho, ariko lodge se wageraho ukimeze neza utapfuye ahubwo? Nishwe n'iki se ngiye? Tugire Kugenda vuba. bijya oya, mbabarira. Jewe erega njyewe umubiri urwumva. Ako umubiri uhora ukunda. Reba nk'igihe nahereye nkwiteguye nimwiteguye, reba ariko. Wari uzi uburyo wari None umpamagaye? uraje utangira. Nicyo wari nyine mbere, nicyo wari umpamagaye. Akomeza ukuntu. Shaka reka nkubwire rero, aho kugira ngo bazanteme ibi bintu wanjye kabisa. Umugabo wanjye nakubwiye ngo yagiye gukorera Igisenyi. Ese ko tujya mu cyumba cyanyu? Mbese ntabwo twakora n'ahangaha? Ehehe, Yesu w'i Nairobi, ahangaha ni muri salo. Basi tujye mu cyumba. Ndi kwibaza ukuntu ngiye gutura mu cyumba cy'umugabo nkaryamamo, ntabwo ndi bushahagurike ko. Nese urashahagurika ni iki? Mbe ko nabikwijeje kandi tuba twakinze njye nawe. Si ubundi wese tukigendera, twase tukigendera kurusha ntabwo twigire. Tukageze urumva ushaka ko tujyayo? Twigire. Oya, shaka ibyo bintu. Reka dushake, reka dushake, reka ntidushake uburyo. Nawe ikibazo urandushya buri gihe iteka ryose, mbabarira. Mfite ubwoba. Mbabarira ariko basi reka nkoreho. Mbabarira, njye mfite ubwoba aho gukora iki ubu ngubu. Reka nkubwire, ubu ngubu iyo umpamagaye hano mu iwawe ukambwira ngo mpaze, ubizi neza ko ufite umugabo, uzi neza ko ntasanze yandema, ubwo urumva nta Reba bwoba. umugabo wanjye nta nubwo azi kubikora. Kuki cya cyayi wakimaze ngo ntabwo si gusetsa none se umugabo amaranye kingana gutya? Ni ukuri usibye umva ndihangana, ndarihangana wenda yewe nkumva ufite nka chéri wanjye nkunda cyane kandi nubaha, ariko rwose uriya mugabo ntakirimo kareka. Uvugisha ukuri se? Nawe Yesu kiri hese. Musubize mu Uriya mukozi naramwirukanye, ntawe uhari maze amahoro amureke. Uravugisha ukuri se? Ni ukuri. Uravugisha ukuri? Ubu ubu ndamutse mbajije abantu ko bamwirukanye? Mbese urarinda ujya kubaza, ntabwo ukeneye kwizera ibyanyu. Ese ubundi reka nkubaze, iri guca umugabo wawe nyuma wo kumeze gute? Reka reka, njyewe Mana, ndagukunda kandi umugabo wanjye ntabwo ari umuhanga ukuri. Ufite imitima ingahe? Kubera se? Ufite umutima ukunda umugabo wawe, ukagira n'umutima unkunda. Njyewe nkunda wowe, nkunda wowe pe. Uretse maze ubitekerezeho neza. Mbese ugiye gutekereza ibiki? Urabizi ko ngukunda, si ubizi? Ndetse n'ibitekerezo urupfu ngiye gupfa. Sha, buri gihe urandushya, buri gihe urandushya, kandi nawe ubishaka. Mbwira tubikore. Amaze ntekereze ku rupfu ngiye gupfa, ariko kuko ndi kubona umugabo waramutse ansanze ahangaha, ushobora gutwara nk'akaguru ngaho gateruye gutya mu Reka ibyo. Mvuga ngo icara, icara hasi, mbabarira, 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 wicare hasi, ariko mbabarira, mbabarira. Uzi ko ntekereje uburyo yantema yampa. Shana, nawazanye toro biteye ubwoba, ibyo bintu wabibonye? Ariko uri wabona umugabo wateruye mu kuboko hano. Nyine mbona ibyo ngibyo, ngaho umva ukuntu nabaye. Wabaye si ibyo Ukuntu ngibyo. nashyushye. Ese niba washyushye, ngiye nibaza kuntema ko ndi bukonje? Ariko se ninde uri buguteme? Ninde uri buguteme? Umugabo wanjye ntawe uhari. None se uzari buze ryari? Araza saa 4 z'ijoro, ndabizi. Akazi ari gukora muri ino minsi, bari gutaha saa 4 z'ijoro. Mbabarira ariko, wako mana. Oya, utaza gutuma umugabo wanjye mbagurira ahangaha pe. Basi se nzishakira undi musheri? Mbwira nimba nzishakira undi musheri, ko urandambiye. Buri gihe, buri gihe ni ukukwingira ngo dukore ibintu, nkwinginga, nkwinginga. Urashaka umusheri ukoze mu cyuma niyo utuma atazatemeka? Ariko ninde uzamutema? Ninde ufite kugutema? Ubu se umugabo wasanze ahangaha agashaka kurema, wakitambika? Nakubwiye ngo umugabo wanjye ntabwo ari buze. Arataha asanga wagiye. Mbabarira, mbabarira, ariko ugire ibyo. Ko numva ndi Ubwo umupfu. ntumva. Are you playing? Ko numva ndi buretse ko numva ndi umupfu, ko ntangiye kwiyumva nk'umupfu, ni ukuri uretse kudasoma umuntu wapfuye. Abagabo baragwira. None uyu munsi waje urakaga neza neza. Ndi gutekereza imihoro narya nkumva ndumiwe. Reka ibyo bintu wibitekereza, ntabwo wari, sibyo? Si ubwo wanyumvishe? Unyumva? Ariko ndakubaza. Mbabarira unyumva, ariko ndagushaka. Okay, tugende mu cyumba none, tujye mu cyumba rero. Uy, nta kibazo. Si byiza? Nta kibazo pe. Si byiza? Nta kibazo, ngaho ngwino. Genda ukore urugo wenda ukore ibintu. Hano hari iriya nziza. Are you playing? Nawe niyo waje kureba. Ibisambo biri ahangaha. Kumureba. Hano hari view nziza. Rero nkubwira se ngo uze urebe. Naje kureba. Nawe iyo uhagaze hano uri kuyibona. Ndi kureba amasura abiri imbere yanjye. Amasura asa gutwaye iki? Wowe ubonye Ese iki? kiriya giti ubona kitabangamira? Ese ko ibyo ari ibya nyir'urugo, njye ntabwo nzi igiti kibangamye ahantu hatari iwanjye. Ahubwo njye mba mbona abantu basambana ari bo babangamiye. Eh? Abantu basambana? Abantu basambana si uwasambana hano mu idirishya? Hmm? Gusambana si ukubizanye ute? Uturutse wa mugabo, uturutse. Reka nibereye ahangaha kabisa. Aho ni iwawe? Yampaye. Mu idirishya hano. Ryawe? Iryo ryanjye iryo nkuye. Ese ibyo ni ikibazo? Urafashwe rero. Mfashwe isengerane mpagaze mu idirishya se? Ritari iryawe. Ubu se amadirishya yose ujya uhagararamo ni ay'iwanyu? Wamubwiye. Ambwira iki se? Ngaho mbwira nawe twumva. Ariko Uhagarare. yaje kureba view y'aha ngaha. Yego, nawe biragaragara gushima nawe ntugakabye. Hano se ni i Musanze ku buryo yaraje kureba ingagi mwanga, cyangwa niwe wimukiye inaha? Uje kureba icyaha? Hmm? Uje kureba icyaha? N'ibyo biti nirebaga n'izo nyoni zibirimo. Ukabirebera hese uri mu nzu? Mbese n'inzu yawe ntabwo abantu bajya bayigeramo? Ya. Mada, ya shoka yanjye iracyahari? Yarayijyanye. Inzu igipolisi ki? Icumu. Eh? None se ugiye kwasa iki se ubwo ngubwo wa mugabo? None se umusambane wamugeza bate? Eh? Umusambane utabasha kumwica uramuhana. Amasengesho wirirwa usenga, ibyo bintu ukabikora, usibye ko nta n'ikibi yajemo hano rwose, yaraje kumbwira ibyo mwitsi. Mada, ndakubwiye ngo ceceka aho ngaho. Uzi ko ntacecetse? Ngo yaje ngo kureba iki? Ngo kureba iki? Ntacecetse. Reka ibintu bigira ibyoroshye, namwe mubigira ibyoroshye. Uyu mugabo nawe yaje gusenga, sinagiye gusengera abantu, nawe aza kugusengera, nicyo ushatse kuvuga? Ariko noneho uburaya bumaze. Numva se ibintu bigiye kuko ntabitekereje. Watekereje ko Ese ibintu kuvuga bigenda? ko dusambana, wigize usanga twambaye ubusa wa mugabo, mbabarire. Muvuye hehe? Tuvuye twe twicaye hano. Muzi iminota amaze hano, numva ibyo murimo. Twe turi mu biki? Eh. Wabyumvise? Icyo twakoze se kidasanzwe? Nzane na record se, nabikodinze rero. Hari ubona ukuyemo imyenda. Eh. Rega nawe kandi wowe urapfa. Are you playing? Ushaka gupfa hakiri kare. Ufite abana bangahe usiga ubasezeye? Ariko se wa mugabo, ushaka kuki? Nakoze iki koko? Eh? Nta kintu. Wambabariye ko. Madamu, arajyana. Wowe. Basi mbabarira umbwire nakoze iki se. Urabizi ko naguca inyuma pe, urabizi, mbabarira. Okay. Maze n'ibindi, hari ukuntu ushaka kwivugana umwanzi ariko ukabura sisitemu uri bukoreshe. Se, ariko ndafatiwe. Hagarara aho ngaho, hagarara aho wa kigabo. Ah, ndakubwiye ngo hagarara sha. Niko we.